ukwiriye amashimwe mwami w'igitangaza izina ryawe rishyirwe hejuru ukwiriye amashimwe mwami w'igitangaza izina ryawe ryamamare hose umutima wanjye wagukiye kugukora mwami mukiza we soko y'ibyiza n'iby'igikundiro n'ibishimwa byose ukwiriye amashimwe mwami w'igitangaza izina ryawe rishyirwe hejuru ukwiriye amashimwe mwami w'igitangaza izina ryawe ryamamare hose. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amazina yanjye nitwa Tuyisenge Evariste, Imana ikaba yaranyise Samuel. Iryo ni izina ry'icyubahiro kurenza ayandi yose kuko ari Uwiteka warinyise. Haleluya. Nkaba nishimiye kubana namwe kuri iyi channel, YouTube channel. Nkazajya mbana namwe ntambutsa ibiganiro by'ijambo ry'Imana, nkazajya mbana namwe umunsi ku wundi. Haleluya, haleluya. Umutwe w'ikiganiro cyanjye rero uzajya uba witwa ngo kuko Uwiteka Imana izadutabara. Haleluya. Abo Uwiteka Imana izatabara ntago baterwa ubwoba, abo Uwiteka Imana izatabara ntago bakangwa n'ibihe, abo Uwiteka Imana izatabara ntago bakangwa n'ubuzima ndetse n'imibereho babayeho bya buri munsi, kuko baba bazi ko ishobora byose iri kubareba kandi ibabereye maso. Haleluya. Ndagira ngo mbabwire ngo ntimutinye bene data, ndagira ngo mbabwire ngo ntimugire ikibazo, ntimugire impungenge, kuko Uwiteka Imana ibyo byose ababereye maso. Haleluya. Turi mu bihe bitoroshye, turi mu bihe bitoroye buri umwe wese, turi mu bihe buri wese yihugiyeho, ariko bene data turi mu minsi ya nyuma. Bene data ndagira mbabwire Imana ibakore ku maso mubashe kureba uko ibihe bimeze nuko mugomba kwitwara. Haleluya. Haba rero nshaka kuzajya mbana namwe umunsi ku wundi duhugurana, twese tukaba maso. Ubwo Yesu yabwiraga abigishwa be ngo mube maso, ntibabe maso ndetse n'umunota umwe, agasanga basinziriye, mu by'ukuri byaramubabazaga cyane. N'ubu ngubu rero nibyo turimo. Abantu turi kubona ibihe bitandukanye bibi kandi bitugoye, ugasanga kugira ngo twegere Imana ahubwo turi kurushaho kujya mu bidafite umumaro. Haleluya. Uwiteka mwami utugirire neza kandi uturengere, utubere ingabo idukingira. Haleluya. Reka dutangire dusenga kugira ngo Imana ibane natwe kandi idushoboze, iduhane umugisha. Haleluya. Mana ndagushimye kandi ndaguhimbaje, uri data ntabwo uri data wacu, kubw'urukundo dukunda turiho kandi turi amahoro. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Uwiteka mwami tugiye gusoma ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni ukuri kandi ni ubuzima, ni imibereho, uwayobowe naryo ntagayoba. Reka buri muntu wese ugiye gukurikirana iki kiganiro, reka buri muntu wese ugiye gukurikirana ijambo ryawe rimufashe kandi rimurengere, rigiraho rimukura ndetse rigire naho rimugeza. Mu izina rya Yesu Kristo, izina ryawe rikomeze ryamamare hose. Uwiteka mwami reka ugirire neza bene data bagiye kubana nanjye muri iki kiganiro, ndetse nanjye ngirire neza umishurire byinshi kurushaho. Mwuka wera wawe azaganze kandi ategeke, azahishure byinshi bihishwe, atunganye bidatunganye mu mitima yacu. Mu izina rya Yesu Kristo, ubundi icyubahiro cyawe kiganze kandi ku isi hose. Ngaho data bana natwe dutangira, reka ntabari njye ubw'izina ryawe rihabwe icyubahiro. Reka nkubere mikoro wirangure nk'Imana isumba byose miremye ijuru n'isi. Reka utangirane natwe kandi uze gusozanya natwe. Ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti mbikwambaje nizeye. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Abishimiye izina ry'Uwiteka. Haleluya. Reka turamukanye mu izina rya Yesu. Imana irabakunda kandi bitayeho kandi ibabereye maso, muhumure. Haleluya. Tugiye gusoma mu gitabo cyanditswe n'umugaragu w'Imana Dawidi,
tumenye Dawidi, tumenye ubuzima bwe, tumenye natwe yuko nta hantu Imana itadukura ndetse nta naho itatugeza. Haleluya. Reka tubumbure Bibiliya zacu dusome mu gitabo cya Zaburi, ku butumwa bwiza bwa Dawidi ko bwanditswe na Dawidi. Reka dusome igice cyaho 91, turahera ku murongo wa mbere. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Haleluya mwese abahageze. Amen, amen. Tujye gusoma mu gitabo cya Dawidi kiriya cyahimbiwe Zaburi. Tujye gusoma ibice bya 91, turahera ku murongo wa mbere. Haleluya. Haravuze ngo uba mu bwisho bw'Uwiteka azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Haleluya. Ngo nzabwira Yehova nti uri ubuhungiro bwanjye n'igihome. Haleluya. Ngo nzabwira Yehova nti uri ubuhungiro bwanjye n'igihome cyanjye, Imana yanjye niringira, kuko ari we uzagukiza akagukura mu mutego w'umutezi w'inyoni. Haleluya. Akagukiza icyorezo giteje akaga. Haleluya. Azagukingira amababa ye kugira ngo hatagira ikikugeraho, kandi uzahungira munsi y'amababa ye. Haleluya. Kandi uzahungira ngo munsi y'amababa ye, ukire ukuri kwe kuzakubera ingabo nini n'igihome. Haleluya. Ngo ntuzatinya igiteye ubwoba nijoro, cyangwa umwambi uguruka ku manywa, cyangwa icyorezo kigenda mu mwijima, cyangwa kurimbura kuyogoza ku manywa y'ihangu. Haleluya. Reka turekeraho. Mureke rero tuganire kuri iri jambo. Haleluya. Haleluya. Mureke tuganire kuri iri jambo. Uyu ni umugaragu w'Imana Dawidi. Uyu ni umugaragu w'Imana Dawidi wari waraterewe kure, utarahabwaga agaciro mu muryango cyangwa se muri bene se cyangwa se muri bene nyina. Ari umwana wiberaga mu ishyamba aragira intama za se. Ariko mu by'ukuri uyu mugaragu Dawidi nta gaciro yahabwaga mu muryango nk'umwana mu bandi. Ariko kubera yuko Imana yari imuzi. Haleluya. Kubera ko Imana yari yaramusize, kubera ko Imana yari yaramutoranyije, kubera ko Imana yabonaga afite umutima ashaka, ntiyigeze mutererana. Kubera ko Imana yabonaga yuko azayikorera kandi akayikorera neza, ntabwo yigeze mutererana. Haleluya. Nagira ngo rero mbabwire kuri bene data, uw'Imana izi iramurinda. Haleluya. Uw'Imana ifite umugambi imubera amaso, ndetse ijambo ryatangiye ritubwira ngo uba mu bwisho bw'Uwiteka ngazahama mu gicucu cy'ishobora byose. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire, Imana yakubereye ubwihisho, nta cyago cyakugeraho. Imana yakubereye ubwihisho, nta cyorezo cyakugeraho. Imana yakubereye ubwihisho, abantu bakureba bakabona uri umuntu udasanzwe. Kubera iki? Imana yakubereye iki? Ubwihisho. Haleluya. Mugenzi wanjye rero, mwene data, ndakwifuriza kuba mu bwisho bw'Uwiteka, ndakwifuriza kuba mu mahema y'Uwiteka. Ariko Dawidi arandika, arangije aravuga ngo umunsi umwe mu mahema y'Imana, umunsi umwe mu bwisho bw'Uwiteka wamurutiye iminsi 100 mu mahema y'abanyabyaha. Haleluya. Uwiteka rero reka atugirire neza kandi atweza dutunganye, tumenye neza yuko ari we buhungiro bwacu, ari we gihome cyacu. Niki kiguteye ubwoba? Niki
kiguhangayikishije umutima? Ni iki kiguteye ubwoba ko Imana ari Imana ishobora byose? Imana yiteguye kukurwanira muri ibyo bibazo ufite. Imana yiteguye kukurwana muri izo ntambara ufite. Imana yiteguye kugukiza aho ngaho uryamye mu bitaro kwa muganga. Imana yiteguye kugukiza ayo madeni akuzengereje. Imana yiteguye kukubakira urwo rugo ubona rudashobotse. Imana yiteguye kukwigishiriza abana bakamenya ubwenge ndetse ntagire ubirukanira minerivare kubera yuko uri mu bwihisho bw'Uwiteka. Bene data ndakubwira ngo hunga udapfa. Haleluya. Satani yigushuka, yikuryoshya ryoshya, yikwereka ibintu by'akanya gato, ahubwo kurikira Uwiteka uzi ubuzima bwawe bwose kuvuvutse kugeza upfuye mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana ryongera riratubwira ngo nzabwira Yehova ngo nti nguri ubuhungiro bwanjye. Haleluya. Abagize abo Uwiteka abereye ubuhungiro. Haleluya. Uwiteka Imana ni ubuhungiro bwawe, ngo kandi ngo ni igihome kigukingira ku manywa na nijoro. Haleluya. Ngo ni igihome kigukingira ku manywa na nijoro. Ni Imana ikurinda ahandi uri kugenda ikakurinda impanuka. Ni Imana ikurinda aho muri iyo ndwara ntupfe. Ni Imana ikurinda ukarya ku manywa na nijoro. Ni Imana ikurindiye mu mujyi wa Kigali. Ngo kandi ngo ni Imana itanga umugisha mu mujyi ndetse no mu cyaro. Ni Imana itajibura uko ibigenza. Ni Imana yo kukurengera. Ngo ni Imana ngo iteye ubwoba bene data. Imana ntikinishwa. Ijambo rye riravuga ngo mumenye ariko ngo mukugira gute ngo mwo kumenyera. Haleluya. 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 Yesu ashimwe cyane. Imana ihabwa icyubahiro. Abari mu bwisho bw'Uwiteka mugumemo neza, mwiterwa ubwoba n'ibihe ngo mubivemo. Satani arimo aragenda ashuka abantu, ari kugenda bereka ko byose birangiye, ari kugenda bereka yuko ibintu byacitse kandi byadogereye. Nyamara ngo nta gikuba cyacitse, ngo mwe kumera ngo nk'abisi, ngo mwumve yuko mugushije ishyano, ahubwo murusheho gukomera. Haleluya. Muvuga Imana yanyu, muvuga Imana ishobora byose, muvuga Imana itandukanye n'ibigirwamana, muvuga Imana itari Bayali, itari Dagoni, ahubwo Imana ishobora byose. Haleluya. Imana yo mu ijuru ni Imana yo kuturengera, ni Imana yo kutwitaho, ni Imana yo kutubera byose. Haleluya. Umurongo wa 3 wavuze ngo kuko ngari we uzagukiza akagukura mu mutego w'umutezi w'inyoni. Haleluya. Ngo kuko Imana ari izagira gute? Izagukiza. Haleluya. Ntabwo uzakizwa na bene wanyu, ntabwo uzakizwa na mama wawe, ntabwo uzakizwa na papa wawe, ntabwo uzakizwa n'abavandimwe bawe, ntabwo uzakizwa n'inshuti, ntabwo uzakizwa n'ayo mafaranga wiratana, ntabwo uzakizwa n'izo mbaraga, ahubwo ngo n'Uwiteka Imana izagira gute? Izagukiza. Haleluya. Yesu niwe twihishemo, yatubereye ubuhungiro. Haleluya. Yesu niwe twishemo, yatubereye ingabo idukingira ku manywa na nijoro, ngo ndetse ngazaturinda ngo n'igiteye ubwoba ngo cyane nijoro. Haleluya. Azaturinda umubi, azaturinda akaga, azaturinda umwaku, azaturinda buri kimwe cyose kuko ari Uwiteka Imana ishobora byose. Bene data muri mu bidafite umumaro, bene data mutewe ubwoba n'ibihe, bene data muri mu bidafite umumaro, ndagira ngo mbahumurize mbabwire ngo Uwiteka Imana aracyari umunyembabazi, aracyari umunyempuhwe, aracyatubereye byose, aracyafite imbabazi. Ndakugira ngo nkubwire ngo nawe garukira aho ngaho warutanye, garukira aho ngaho waruhanganye n'ibibazo, garukiraho ibibazo bye bigiye kugutera, byari bigiye kugutera ubwoba, byari bigiye gutuma uva mu kwizera, byari bigiye gutuma ukora ibidafite umumaro, byari bigiye gutuma wirwanirira, byari bigiye gutuma wigirira nabi. Garukiraho Uwiteka aracyakubereye maso, ngo ndetse ngo ni igihome kigukingira, ngo ndetse ngo ni ingabo igukingira, ngo nta cyagutera ubwoba, ngo kandi ari kumwe nawe. Guma mu bwisho bw'Uwiteka, guma mu gicucucucu cy'Uwiteka, akubera ingabo, akubera umucunguzi, akubera umurengezi. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndumva nshimishijwe n'iri jambo. Haleluya. Ndumva nezerewe n'iri jambo, ndumva nshimishijwe n'abakurikiye kino kiganiro kivuga butumwa, ndumva nshimishijwe nuko uri kumwe nanjye aka kanya. Haleluya. Ndumva nshimishijwe nuko uteze amatwi iri jambo, icyamukumva ariko ukanumvira, kuko benshi turi kumva ariko sitwumvire, benshi turi mu bidafite umumaro, turi ba nyiranzihanejo, turi ba nyiranza, sinzi ukuntu nabivuga. Benshi bari kuvuga ngo
ngo n'ubundi ngo byararangiye. Ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo byarangiye bene data. Ndagira ngo nkubwire ngo haracyari ibyiringiro. Ndagira ngo nkubwire ngo haracyari ibyiringiro ko n'igiti nubwo cyatemwa cyakongera kigashibuka kikera amashami ndetse y'ibitonome. Kandi iyo igiti gitemwe, iyo gishibutse gishibukana amashami menshi. Haleluya. Bivuze ngo iki kintu cyari cyaragutsinze, ariko aka kanya ndagira ngo nkumenyeshe ko ugitsinze bitewe no kwizera umwami Yesu, bitewe no kwizera Imana Data, umuremyi waremye ijuru n'isi, akarema ibigenda mu nyanja, akarema ibituye isi byose. Ndagira ngo nkubwire ngo arakuzi, azi n'amazina yawe, azi ibiguteye ubwoba, azi ibiguhangayikisha, azi ibikubujije amahwa n'amahwemo, azi yuko ari ugomba kugira gute kukutabara, ahubwo mwihishemo akubera ubuhungiro. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndagira ngo mbabwise ukuri, dufite Imana ishobora byose, dufite Imana ikomeye, dufite Imana ikiza ibyorezo, dufite Imana ikiza indwara, dufite Imana itanga agakiza, dufite Imana iruhura abananiwe. Haleluya. Ngo nimunshakane umwete ngo muzambona. Haleluya. Ndagira ngo nkubwise ukuri, shaka Uwiteka, shaka ubwisho bw'Uwiteka, shaka imbaraga z'Imana. Aka kanya hakenewe Imana, aka kanya ibihe turimo nibyo kugira ngo twumve Imana, tunezererwe n'Imana, tunyurwe n'ubuntu bw'Imana. Haleluya. Tuve mu bidafite umumaro bene data. Aka kanya Satani arimo arasenya ingo. Satani ari gusanga ingo zirimo zibanye neza, yarangiza akazi akaza kuzizana mu mwiryane. Ndagira ngo mumenye ubwenge, mugende gake, mumenye ubwenge, mwihishe mu bwisho bw'Uwiteka. Imana bari babera igihome kibakingira. Haleluya. Mumenye ko mugomba kwitwara mu ngo zanyu, mu mibanire yanyu, buri wese yorohera undi. Satani yo kubatwaza igitugu, Satani yo kubatwara ibifite umumaro ngo abasigira ibidafite umumaro. Mumenye ubwenge bene data, kuko igihe turimo ntago cyoroshye. Haleluya. Haleluya. Imana yabantumyeho ngo mujye mu bwisho bw'Uwiteka. Imana yabantumyeho ngo muyigire igihome cyanyu, ngo ibabere ingabo ibakingira. Haleluya. Ngo kugira ngo mumenye ubwenge, murusheho guhishurirwa, murusheho kumenya iby'ubwiru bw'ijuru. Haleluya. Ngo uba mu bwisho bw'Uwiteka azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Haleluya. Ngo umutwe w'amagambo nawise ngo kuko umwami Imana azagira gute, azadutabara. Haleluya. Imana ni Imana ituzi neza, ni Imana izi ibituremereye, ni Imana izi ibiduhangayikishije, ariko ni Imana ifite imbaraga zo kubikuraho byose. Haleluya. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ni ukuri kandi ngo ni ubuzima, ni imibereho, uwayobowe naryo ntagayoba. Ndagira ngo nkubwire ngo yoborwa n'ijambo ry'Imana kugira ngo utayoba. Yoborwa n'ijambo ry'Imana utajya mu bidafite umumaro. Yoborwa n'ijambo ry'Imana utirwanirira. Yoborwa n'ijambo ry'Imana utigirira nabi. Yoborwa n'ijambo ry'Imana, Imana ikuyobore, ikubere ingabo gukingira. Ndagushimiye wowe wateze amatwi rino jambo ry'Imana, ndetse ukampanga n'amaso, ndetse ukaba wafashe umwanya wawe ukabasha kumva ijambo ry'Imana. Reka Imana ndagusabira umugisha ku Mana. Imana ikweze kandi kugirire neza, Imana igutunganye, Imana iguhe ibyo usaba, Imana ikubera ingabo igukingira, Imana igushyire mu bwisho bwayo, Imana ikurwanirire kandi kuneshereze mu izina rya Yesu Kristo. Uhorane ibyiringiro kandi yuko Uwiteka Imana ari we wenyine uzagutabara. Ntuzatabarwa n'abandi bose uhanze amaso cyangwa se uteze amakiriro, ahubwo ni Uwiteka Imana izagutabara. Haleluya. Ndasoje. Imana ibahe umugisha. Mwari murimo muraganira nanjye Tuyisenge Samuel, umukozi w'Imana. Ndi umukozi w'Imana, nemera Imana Data, umwana wayo Mwuka Wera, ndi umugenzi ugana mu ijuru. Bene data namwe ndabifuriza ko namwe twajyana tukagerana Siyoni. Haleluya. Reka dusenga Imana. Mana nziza, Mana ikomeye, Mana igira neza, ndagushimiye kubw'uru rukundo, ndagushimiye kuri ijambo muri ngero ndetse n'umubiri n'amaraso, ndagushimiye ko wabanye natwe muri iri jambo. Uwiteka Mwami, reka buri muntu wese umubohorere muri iri jambo, reka buri muntu wese umuhere umugisha muri iri jambo, reka buri muntu wese wateze amatwi iri jambo umuhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Uwari
uri mu bidafite umumaro reka hindukire, uwari ubangamiwe, uwari uri mu bidafite umumaro reka ahunge umujinya wawe, ahubwo akugarukiye kuko uri Uwiteka Imana ishobora byose. Ndagushimire ko umugisha ino channel, reka datu yagure, reka buri wese uzajya afungura agakanda subscribe, agakanda like, agakanda share, agatera ndetse na comment ku ijambo ryawe, reka ujye umuha umugisha kuri Imana ishobora byose. Ndagushime ndaguhimbaje, reka data ubane natwe mu masaha ari imbere, kandi ukomeze ubane natwe mu bihe nk'ibi turimo bitoroshye. Komeza uganze kandi utegeke, ube kure ndetse na hafi, ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti mbikwambaje nizeye, amen.